Rurimo satani. Yakwicaza amabya mu gikwasi, we ukombora ikara mu biki. Nakubwiye nsohokera mu rugo. Calm down, Sohokera Pierre. mugeni. No, ntabwo nasohoka. Sohoka mu rugo rwanjye. Wari waragumye, wari uzi ko nzatungwa n'iki? Buriya nyakukiri igisimu uba wanturiwe, wambona ndagukupika gera mbati ndakubita. Turagurika umutima, wanturiwe kabyimba umutima. Wewe ubona kitwaje ndagutwara. Moto agaki nitwaje? Kandi ngo mwabigize ngo mwimunyisha meda. Batware shaho, gatwara imbere mu menyo wo kapfu urindagiye gapfu uzagu ku gasozi wambwa we, uburaya bwawe buzagukoraho gahabwa. Ahantu tugeze bo ni hera. Kuko nta nubwo mana ni mu rugo. Umugabo wanjye yagumye neza. Ese twahageze? Twahageze, chéri. Ndahibuka ukuntu najyaga nza mpareba. Chéri, ariko humura. Mpareba sha. Umuru uzakira, chéri wanjye. Ah, ewe. Icara, icara gake gake gake. Zagorana. Aho icara aho. Chéri, aho. None se Urabona chéri? ko twahageze, chéri. Oh, numva ariho koko. Eh, ni ahangaha. Nasaba njya. Mama, uyu munsi no gukingiza imbwa guhera mu gitondo nari 3000 ndakorera. Mama arambati wowe wakoreye angahe? Zahise shaka uyu munsi ryaremye abasazi, njye nari 1000 ndabona. Chéri rero, ubona ko nabaye impumyi mu buryo butunguranye, nanjye ntateguye. Ahangaha niho ugiye kumbera inkoramutima, ukagaragariza urukundo rwose pe. Urabizi ko iminsi ishize nakoraga, nkaba ngiye kuba nicara ahangaha nakora, ahangaha niho ugiye kugaragarira. Chéri, nanjye humura rwose, nzakubera umwizerwa. Virisema boss koko, ubu wambwira ngo virisema boss ndayikoreye? Urandeba undeba iki? Wowe kuba wakoze urakora, rega ntukandebe nabi, urakora uba wihirinze warayemo, sinzi impamvu ahubwo udasimuka. Dore ibikweto, dore urushatsi n'ibyo wiyogoshesha. Nyabona yese sha mabona y'imbere yawe nyine narinzaho nkaraga imisatsi nambara gutya, ariko nayabonye wambuka. Ukuntu kifuse urarinda umbwira ngo ndembwa wa gicucu. 5000 byanjye nagura abimba ntazasirira nawe wakamotari we. Urumva ntazasirira nawe kabiri kangahe njyewe mparekana nawe kwese tubone. Utangiye kukinyuzuriza hose, Tanzania itabi byinshi naguturitsa utazamenyera n'umunsi wa rimwe mana. Chéri, reba ukuntu waba ungeze mu nzu mbe nirambitse, ndumva maze no kunanirwa, amaso arimo arambye. Ariko nibyo wamugani, wanananiwe. Reka ndebe ukuntu nkugeza mu nzu. Aguruka neza. Gera gake, chéri, gera gake aho. Gaturagurika umutima wanturiwe kabyimba umutima, wowe ugahambirwa amaguru n'amaboko ugatabwa mu ruzi bashaka guturitsana, ngira mbati ndagukubita, uranzi njyewe. Kwicaza amabya mu gikwasi we ukombora ikara. Ibibazo ni sa, ibibazo ni sa, mfite ishaza na ndio. Kado, ikintu nkuhamagarire ni kimwe. Ndashaka ko guhera uyu munsi uzagenda ku mabwiriza yanjye. Hari ikosa nakoze se mabuze? Nta kosa wakoze, ahubwo ndashaka ko guhera uyu munsi umushyitsi wese uzajya ubona hano ujye ufunga umuceceke. Uri kunyumva? Yaba ari umugore, yaba ari umukobwa, yaba ari umugabo, ntabwo bikureba kujya ujya kuhamagara sobuja ngo umubwire utugambo kuri telefone. Ntabwo mbishaka. Dore yabaye impumyi, kandi urabizi neza niwe waguhembaga, niwe waduhahiraga. Kabombonerekane mu murima nyina wa kinyorowe rambo utazamenyera ngiye bongo ndamena uzanyemeresha n'umunsi wa rimwe nagutera. Ndabyumva mabuja. Okay, ibyo ngibyo nagira ngo nkubwire ngo ukomeze akazi kawe. Narebe mabuja. Maburiya nyakukiri igisimu uba wanturiwe wambona ndagukupika ngera mbati ndakubita utazamenyera, ngenda kicara munze mu gikwasi njyewe umva se ngura tugenderaga. Wangabanyije ubwambo bw'uri mu bice kitaka kageze ugenda. Wangabanyije ubu bwambo. Uyu mugenzi uramuzi wowe. Ntazahangana nawe. Muri mu kazi. Sheri ngwino tugendere tugende. Ariko kari nyugu twari ufite ikihe kibazo? Ko muri kurwana bite? Mwaje mu kazi, mwaje kurwana bimeze gute? Urabona kino kimotari kitasa uraje tukijyane. Umusazi ni nyoko kandi nkwiyamye. Umvura atasheri. Bose baramutse neza. Aramutse Kado. Umeze ute se sha? Meze neza. Kado urakoze cyane sha kunyereka aho nicara. Niwe numva uri gukubura se? Ni njyewe boss. Komeza ukubure sha Kado. Nanjye mbaje gufata akayaga n'akazuba ahangaha. Komeza wikuburire. Sheri noneho ko watinzera. Sheri natinze wa mukire nagiye kwaka akazi nasanze ataraza. Niyo mpamvu natinze. Sawa. Kajya kuramo imyenda ndaje. Sawa nta kibazo. Wetin be this? Jesus. Reka nkuremo imyenda ndaje turi kuganira. Ugiye rata igikombe cy'ikobwa. Njya ni Remera moto. Ni Remera. Nangahe ko mbona uri kumfata. Ubundi ni Remera byawe nabyo nakunda rwose. Ushobora kuba ubona kitwa. Nangahe Remera. Remera. Toyo ubona kitwaje ndagutwara. Jesus. Moto agaki nitwaje. Remera rata ngo nugutware igihumbi. Gahumbana mano wanturiwe. Rata 800 ngo nagutware. Nani ariko ngenda gutwara. Akira 500 twigendere rata ngo. Ngenda gutwarira ubuntu none. Uba ushaka kuntwara umwana wacu wowe. Si Remera ugiye harya. Ndagutwarira ubuntu. Sheri ndagutwarira ubuntu. Ndagutwarira ubuntu ariko nabonye wowe. Ngwino tugende. Ubuntu, ubuntu twigendere. Baby. Sombye ko ari ubuntu. N'ubuntu ndagutwara. Abaze buri mu biki. Ndagutwara. Nyine tone mushyire kuri moto. Ikihe kibazo? Ewe data, ndagutwara rwose. Wenda gutwara. Ugira ubwoba. Wenda gutwara ntugire ikibazo. Wanjyanye moto. Uretse gato. Igira hano gato. Ndakubwiye ngo twigendere. Mve mu maso ntaza guhangana nawe. Turugendana. Unawe uri gutega. Twigendere. Twigendere. Nyabugogo. Banyabugogo byakunda. Byakunda rwose. Byakunda. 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 Mota ntaza guserera ntawe. Ntaza nawe. Aho warasaze. Ase sheri wari ugiye he? Wari ugiye he ko tuvugishije ukuri ko? Nabuze ko iyi moto ngiye kuyiguha. Ndayiguha ni gahunda ukuri kw'Imana. Nakubeshya. Akuri keza. Aho buri ni. Niba utafite byibura. Niba utafite byibura. Nyikwandikeho. Wamushenza nkawe. Nyikwandike. Sheri nawe twigendere se. Nawe twigendere. Nutware. Hajya ngo ni Nyabugogo. Kone nabyibagiwe ndi. Wowe ushobora kuba wakocoreka. Wetin be this? Wetin be this? Iki kimotari kigira. Kandi wakamotara ndaza guserera nawe. Se sheri bari kugenda bakujyana he? Ariko ubundi mwasaze Imana. Murantwara cyangwa ntago muntwara? Reka. Uyu muniga ndabona ari nawe uri buntware ndabona ibyangombwa. Ngera ko nagutwara. Nyugutwara. Sheri tugendera. Hajya ngo ni Nyabugogo tugendere. Ariko uri kubona kurundi umusore n'umusore w'ingirigi. Twigendere. Ngenda gutwara. Ngenda gutwara rwose. Nawe ureka ko gasore sore. Naje ibyo kaba kari mangaho. Ndagutwara ngera mbaye. Ndagutwara. Sheri nawe mutware twigende mushyire hose. Wowe Nyabugogo ndagutwara. Aho rero ushobora kuba washobora no kugira. Dutware twigende. Ndagutwara sheri Nyabugogo ndeta mbajyana mwese. Wowe ndagutwara sheri ndagutwara. Cameraman, gira imbere shaka nkwereke sheri. Uretse gatoya. Ndabatwara ngera mbati. Ewe data we. Ariko ubundi wagwa ko ntacyo gatwara. Ko mbona waba umushoferi mwiza. Ngiye burara ahantu mu mushoferi. Mwabimuba koko uraza kubibona. Sa nkuzama ku kagari karaheje. Akushaka kuba ko kazamura neza. Ibiremwa by'Imana yashyizeho bibaha power. Yenda batwara ngera mbati. Mugira ikibazo. Akakozi nakajemo nkashoboye. Bona abakobwa ni nyubatwara ninjye mwami wabo. Batware shaho gatwara imbere mu manyo wo kapfu urindagiye gapfu uzagu ku gasozi wambwa we. Uburaya bwawe buzagukoraho gahamba. Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Ningira hariya, ningira hariya. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Kinga hariya. Bite kutora. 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 Mwabize ngo ntumare kutora. Urugo rwanjye rwararubonye. Ariko mwabize ngo kandi ngo mwabize ngo niba mwimunyisha. Beda urugo rwanjye muri ntabwo uko mwamenye ngo arangije ntabwo nimunyisha. Murekera baby, ndagusobanurira. Wowe uransobanurira. Ndagusobanurira baby, please. Ndakubwiye cokera mu rugo. Calm down, Cokera please. No, ntabwo nasohoka. Sohoka mu rugo rwanjye. Wari waragumye wari uzi ko nzatungwa n'iki. Nta soni mu rugo rwanjye ngo ndimpumye. Musohoke mwese mugende. Ariko sha mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi ukaba uri hano i Kigali urambona sha. Wajye bakakogosha ukasubira iwanyu. Urambona ariko. Oya sohoka nsohokera mu rugo. Fata ibikapu byacu toka n'ibyo byose n'ibyawe. Genda are. Ihute mbira mu rugo.